Wape, wape. Wape. Manza do shata de bala. Usikera da shata. Bra. Yiltiri kanovari karjimari mani kishura sha. Yee. Tuzota. Aywe tuzota. Igihe nikigera tuzota. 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 This is Manza the Shah and the Queen. Duhuriyega kurira umwana w'umunyamurenge ya nkuko mubona rero ni umusore wanyu Galas cyangwa se umwana w'umunyamurenge uyu munsi turi kumwe na Manza da Manza da Sharta man in ADBS da Rabu sekera man ya rero hano uko tubyinjiramo nuko ikiganiro gitangira igihe cyari kibaye kinini bro bimeze bi man na amahoro ndashimira uko wapote ne man nayo nagiye tuzi ko nabyaye ari ngiri mo nshekerera warazaye niko mani ufite umwana w'umuhungu wa kabiri nyine abahungu bombi ni abana mfite hongo na konga ngeza zangurikiza inyabupfura hongo na konga ujukurikirana ujukurikiza uburinganire ya kabisa twasoma yasaba kabisa yaha life imeze ite nyuma yo kubona umwana wa kabiri ubuzima nyine bumeze gute ibyishimo ni nziza kabisa navuga ni umugisha kabisa kugira umwana w'umuhungu okay simvuga ngo arahutse w'umukobwa ariko nyine abumva wumvise niyo wari uri kwerekeza naho ngaho nari mfite umwana w'umukobwa umfite umwana w'umuhungu Okay. Hanyuma ni irihe jambo kwanza wabwira madame tutarajya mu kiganiro cyimbitse n'icyo wamushimiraho kuba akubye amaze kukubyarira abana babiri shanda akabikora fresh ku buryo ahita mugira hungu na ko kamuririmbire please do it maneno yawe sijali I don't care ata wakibongo sijali we don't care nkweli mapenzi siya kwako nilishazana mwantanezero gusa ndamushimiye thank you my wife ya urakoze cyane Damanza hanyuma uyu munsi ngira ngo adufite byinshi twaganira iyo duhuye tuba dufite stories ariko noneho kuri uyu munsi hari indirimbo uheruka gusohora yitwa ntibizoroha ni indirimbo nabonye ikoze mu buryo bwiza script ni movie indirimbo video yayo ni movie niyo wakuramo indirimbo wayireba wakuyemo volume ukamenya icyo indirimbo iri kuvuga igitekerezo cyo gukora indirimbo nk'iri cyaje gute duhere muri studio audio kwanza uko yaje ya muri studio rero natekereje urabona mu by'ukuri hari igihe umuntu ajya w'umukene atabyi bitamuturutseho hari igihe umuntu yisanga mu buzima butamuturutseho none ugasanga bwa buzima buri gutuma hari ibintu byinshi we wakora bitari byiza ugasanga ari umuntu kubera ubuzima bubi anywa kora anywa urumogi anywa ibi n'ibi noneho ugasanga sometimes hari nk'igihe ushobora gukundwa hari igihe buryo uba uri umukene cyangwa se ufite byinshi urimo ariko ukaba ufite igikundiro hanyuma ugasanga wenda tuvuge nimba umuntu yagukunze arifuza ko mubana noneho ugasanga wowe ubifiteho ikibazo sinzi wenda nimba ari umuntu wari waguha sitori nk'iyo ngiyo usanga nk'umwana w'umubakire aramukunda ariko yakunze street boy noneho bikaba ngombwa nyine ugasanga umuhungu ndetse n'ufite ubwoba umukobwa ari kuvuga ati shiri tubane ugasanga umuhungu afite ubwoba sindi levo yiwe sometimes hari n'igihe ureba wenda tuvuge ibintu urimo urabizi ubungubu urubyiruko rwinshi rwangijwe n'ibiyobyabwenge hari igihe rero umuntu ajya mu biyobyabwenge biturutse ku mpamvu z'isi cyangwa se biturutse ku rugomo rwe ariko hari ahantu bigera n'ubu ndimo ntegura filime nk'iyo hari ahantu bigera ugasanga umuntu afite ubwoba se nzahinduka ese nshobora guhinduka nkaba umuntu muzima nkajya mu bandi
none rero ntekereza iyo ndirimbo ntekereza ko bishoboka ko hari igihe hari abahungu bamusibye nabi ibiyo byabwenge hari n'umuntu uwo ari umukene gusa cyangwa se situation arimo yumva atari ready kuba yashaka kuba yaba papa kuba azajya abona amata y'umwana yabona imyambaro myiza y'umugore bimpa inspiration rero ndirimba iyo ndirimbo ivuga ati ntabwo bizoro ya hanyuma manzi twabonye muri la video harimo ibintu nkunda kubikubaza muri filime ya inzira y'inzitane wagaragaye uri kunywa itabi risanzwe nimba ritabi risanzwe nimba ari kimodi sinzi twifuza tubona ko tubona ukuntu ni inyota muri iyi ndirimbo nanone bigarutsemo noneho wari ufite isegereti itabi risanzwe kuko ryo nararibonye neza rigaragara ko ari itabi biriya bintu biterwa n'iki ese itabi gute rikomeza rigaruka mu bikorwa byawe iyo wakitinze buri gihe rori ihura n'itabi cyangwa mu by'ukuri urarikoresha mu buryo busanzwe urakoze cyane rero ubundi buri kintu nashaka gusobanurira abantu njye ndi umacteur ndi actor ni ukuvuga ngo akenshi iyo mbonye nka story runaka ahubwo akenshi hari abantu bakunda kumbaza kuki nkunda iba ari ukuririmba iba ari ugukina nkunda gutekereza ku bintu biri negative si cyane ngo ubone ngo nakinye filime ndi umukire ndi umwana mwiza ndi iki hanyuma rero iyo bigeze kuri story njye nifuza yuko igaragara nk'ukuntu mu bitekerezo byanjye ndi kuyibona rero akenshi uzacunge itabi muri filime muri sinema ni ikimenyetso cy'umuntu uri danger uri danger ni ukuvuga ngo buriya ya inzoga inzoga ni ibintu bisanzwe kwirakaza ni ibintu bisanzwe ariko itabi habe nubwo umuntu yakwakitinga afite itabi ari gusmiling ni ikimenyetso kigaragaza ko uwo muntu ari danger niyo mpamvu rero akenshi nkunda kurikoresha nko muri iyi ndirimbo nagombaga kugaragaza itandukaniro sinzi nasobanura abantu itangira manitse ukuboko gutya hari umukobwa uri hejuru biriya bivuga yuko nyine ni different umukobwa arambu ukuboko mbega arifuza ko namufata ukuboko ariko mu by'ukuri ahantu ari sinahashika ari hejuru njye ndi hasi ni ukuvuga ngo biragaragaza itandukaniro cyane ry'ubuzima ndimo n'ubuzima arimo ya niyo mpamvu hanyuma nyuma yo kubona iriya ndirimbo igihe hanze feedback yagenze gute kwanza abantu bayakiriye mane kuko ni indirimbo urebye irimo umustari hafi ya wese w'umunyamurenge nabonyemo gasto cyangwa se Teresia wa Yesu harimo Benjamin harimo Abudedom muri Papa Legend harimo na mukobwa wa Kinyari Nema mu nzira y'inzitane umujyi uvuga iringaro kunzi ese ubundi tukiri aho ngaho gutekereza gukoresha abantu nk'abariya mu ndirimbo yawe byatewe n'iki wabonye ari iki mbega niki wagendereye gukoresha ngo iriya ndirimbo cyane nk'uko uwabimbwiye ni acting rero njye natekereje abantu nshobora kwakitingana nabo ikintu uko ngitekereza mu mutwe kigasohoka gutyo nagiye ngerageza gutekereza abandi benshi gutekereza abandi ariko nari ndimo mbatekereza bitewe n'uko bariya natekerezaga ko bashobora kuba bahuze mu mirimo yabo gusa ngize imana baranyemerera ndavuga ati basi bariya ni abantu ni abastari bamenyereye kwakitinga cyane ko nanayakitinze usibye njye nabo twasaga nk'abaho duhuze muri iriya minsi hanyuma rero twayitangiye gushutinga nka saa saba saa kumi n'imwe twari dusoje ni ukuvuga ngo rero byanumvise ko bigomba kumfasha ko bari bwakitinge neza icya mbere kandi bari bwakitinge bitagoranye tutajya mu marepetisiyo n'ibindi n'ibindi ya niyo mpamvu cyane hanyuma ubushobozi bwo gukora videwo nk'iriya bwavuye hehe se hari abaterankunga ufite mu bijyanye n'umuziki ubushize twakoranye ikiganiro ugenda uri kugaruka kuri mbangutse ariko abantu ntibasobanukirwa nimba ufite amasezerano kwa mbangutse cyangwa se nimba tuhari umujama mukorana rimwe na rimwe ubwacu ukajya n'ahandi uyu munsi umubano wawe na mbangutse uhagaze gute ya urakoze cyane kuri icyo cya videwo n'ubushobozi nongere nshimire umugore wanjye cyane kuko ni umuntu umusapotinga nta muntu ngira ngo umuterankunga w'umuziki
Oya gusa ariko umugore sometimes turabaranga ngira t-shirt ndumva nifuza kuba nakora igikorwa nk'iki ku rwego nkuru biragoye ariko nunyemerera ukamfata ukuboko nge ndabikora mu bushobozi buke dufite ndabikora ya nkurikizeho mvuga ikindi warumbajije ngo mbangutse no umuntu dufitanye contract oya nta contract dufitanye cyane ko iriya ndirimbo nta nubwo ari wayikoze nicyo nanjye cyatumye nkubaza icyo kibazo bitewe no kubushize twari kumwe mu kiganiro nje nawe uri gushimagiza cyane mbangutse unavuga ko ari nk'amanaga wawe nubwo mutasinye ku niko wivuze ariko uyu munsi indirimbo isohotse atari we wayikoze ese ubwo umubano wawe nawe uracahagaze neza ya umubano urazi mugomba gukomeza neza naramushimiye kuri ya interview no kuri iyi namushima cyane impamvu urabona hari sinzi uje nimbara rege ikiganiro Livani yafunguye studio new level music yakomeje kwerekana ibintu byinshi agera aho yerekana ifoto y'umuntu asobanura ko uwo muntu niwe muntu wa mbere hari igegeze kujya mu marushanwa asa nk'utsinzwe cyagiye agiye kugenda uwo muntu aravuga ngo no mugarure uyu mupeti nabonye ashoboye amuhesha ayo mahirwe biba ari byo bimuzamura kugeza aho ari rero ni nko kuvuga ati wenda ushimagije inzu purafo wibagiwe fondasiyo ya ariko bitavuze ngo nakoreye kwa moko hari n'ahandi ndi gukorera n'ahandi n'ahandi ntabwo ari ukuvuga dufitanye amasezerano biri ngombwa twakorana bitari ngombwa nakorana n'abandi kandi ntekereza ko atari ikintu cyacu umubano njye nawe sawa murakoze cyane hanyuma hari amakuru nakuruye mu minsi yashize avuga ko Ndondo Empire ishobora kuba yarimukiye mu Rwanda sinzi niba ari byo none se ko indirimbo wakoze yakoreye muri Ndondo Empire wavuye aho i Kigali wayikoze itaragenda nakoze indirimbo ebyiri itaragenda imwe ya trap ya imwe ya trap ni yingi ya ya trap yo na ya yingi iyo mastering bayikoze bari mu Rwanda yagiye itararangira gusa ariko nanone kandi hari n'indi ndirimbo nshaka gukora ari mu Rwanda ya ariko gusa bari mu Rwanda nka recording hano nka muhereza nyine uri ya moko big up cyane nimba ari bubikurikirane no mu producer wamaze inyota hanyuma ikindi kintu nagarukaho dusa nk'abasoza ni Ndondo Empire ni label y'umuhanzi Nyamurenge Ndondo abantu benshi baramuzi kandi maze gukoreramo indirimbo zigera muri ebyiri ese byaba biri guca amarenga ko waba wenda gusinya na contract na label ye cyangwa oya nta marenga ya label ya gusa ni ukuvuga ngo nje nishimiye studio gusa kandi Museveni nawe ni umuntu kuri njye mfata nk'umu legend hanyuma rero ni n'umuntu duhuza sometimes nk'iri ya trap ya mbere nagiye gukora amafaranga ya studio yiwe umunsi wa mbere nshika numva asa nk'ari hano biba ngombwa waranyongera ya aranyongera ayo nari mfite arambwira ati bro ntagusubirayo udakoze indirimbo iki n'iki uri umuntu wanjye aranyongerera muri indirimbo ya mbere nkomerezaho ndashokerwa n'ubundi nakora n'izindi ya hanyuma iyi proje igiye hanze next ni iki sasa next ubu ngubu vuba cyane barabona episode ya filime ugiye gusohora filime yawe ku giti cyane ya yanjye ku giti cyanjye izasohoka ku Isake Films ni filime nzi buri muntu azakunda cyane guys ntimuzanibagirwe ko ndi umwakiteri ndi umuririmbyi nkaba n'umwakiteri byose ni ibintu nkora bitamvunnye ya rero bitegure filime bitegure n'umuziki byose abantu bavuga ko imirimo ibiri yananiye MCC urababwira gute ko nubabwira ngo sindi MCC Wowe ati sindi MCC wadi urizeza abafana ko batazagukumbura mu muziki ugahugira ubugiye wenda muri filime ntanu namwe batazambona zajya nitonda igihe kimwe mfokasinge kuri filime nibahereze kandi nibahe ari filime nyayo ubundi mfokasinge ku muziki mubahereze ari umuziki reka nkinjire gato mu buzima wenda nubwo atari byiza ariko icyo uri umuntu ufite abakunzi benshi kandi abakunzi benshi baba bifuza kumenya ibyo wa muhanzi wabo mu by'ukuri ubuzima bwe ufite umuryango ubugejeje abana babiri utubwiye ko ufite proje ya music ukagira n'iya movie ariko se ku bijyanye n'umuryango hari akandi kazi ukora kabeshaho umuryango wawe cyangwa ibyo ukora biragutunze umuryango mani hari
nkora akazi ndetse nitwinshi nshimira Imana ko yampaye talent yo kuba nakora ibintu byinshi urabizi nakora ibintu byinshi rero mfite ibintu byinshi nkora mfite akazi kari permanent ndashatse kuvugira hano nkora buri munsi ya nicyo kitubeshejeho gusa n'umuziki na filme hari icyo byongera murakoze cyane rero Abdallah Manzai de Shata de Prada de Prada gato reka nshimira abantu nshaka gushimira abantu cyane ndashimira abastari Nyamurenge mani hari ikintu ukora ubundi uko zigikorwa ntabwo uburi shuwa yuko ari cyiza ijana ku ijana ariko comment z'abantu cyangwa se uburyo abantu bakubwira bikwereka ko wakoze igikorwa kizima sibyo ndashimira abanyamurenge b'abastari iyi ndirimbo ntibizoroha hari ukuntu bayakire wowe wampaye comment urambwira ati bro keep it up ndagushimiye ndashimiye Kanyamukwego hari uburyo yisharinze ndavuga ati uyu muntu ari kubikora bimuri hano ndashimira Zubi Comedy ndashimira abastari benshi muri rusange ndashimira Gaston wamfashije bariya bose mwabonye muri iriya video ndabashimiye ndashimira umusore bita Mbiyo Mbiyo uri USA support yawe yankoreye umuti yamenye imakano aya simbivuga gusa yaramfashije ndashimira umujama wanjye wa kitambo bita Mugisha Monsengo uri USA nabandi benshi ndabashimira muri rusange ndashimira abafana banjye kandi ndabizi ko muhari nubwo bidakunda ngo duhure mu binye ndabizi neza ko muhari support yanyu ndayibona rero asante cyane nari kuvuga ati dusoza n'irihe jambo wabwira abantu ariko waryihaye rero wakoze uyu munsi kudusura kuri Galaxy Music kandi nagahoraho anytime ufite igikorwa ushaka kumenyekanisha cyawe ni karibu kabisa sha murakoze cyane Galas Music mura supportinga thank you so much ya da shataman in a the bs yo man yeah turashima cyane umuntu wese twereke ubufatanye turashimira abafana b'umuziki turashimira abafana ba filme turashimira ndashimira abanyapolitike nuko nabaza amazina urumva ariko meni hari umumere ngo ni mapendo sha sinzi uwo mumere nshaka kuzamusengera Imana ikamuha umugisha ikanamwagura cyane yagize ati nabonye ari kuvuga interview mu cyongereza umukecuru w'umunya mu cyongereza za everybody ndavuga tewana nukuri si okay hari ibikorwa byinshi namwumvise ho nyuma yo kubona iyo interview gusa ariko iriya interview yankoza ahantu abakecuru biwacu mu icyongereza za everybody muzivuga nyine gusa ewana ndashimira cyane abafana ba Galas Music ndashimira abafana ba Kanyamukwengo ndashimira abafana ba Teresia abafana bisake ndashimira abafana benshi cyane rero Imana ibaho umugisha manye Imana ibaho umugisha kabisa thank you so much wakoze gusura Galas Music murakoze anytime welcome kabisa kuri channel yacu kabisa bra sawa